Ivugururamategeko igice cya 25. Igihano cyo gukubitwa. Abantu nibagira icyo bapfa bakaburanira mu rukiko, umwe agatsinda undi agatsindwa, niba uwatsinzwe agomba guhanishwa gukubitwa, umucamanza ajya amuryamisha bamukubitira imbere ye inkoni zihwanye n'icyaha cye. Icyakora ntibazarenza inkoni 40, kuko byaba ari ukumuzonga no kumukoza isoni mu Bisiraheli. Ikimasa gihonyora ingano. Ntimugahambire umunwa w'ikimasa igihe gihonyora ingano. Ibyerekeye gucikura. Igihe umwe mu bavandimwe baturanye apfuye adasize umwana w'umuhungu, umupfakazi ntagacyurwe n'utari wo mu muryango w'umugabo we, ahubwo umugabo wabo ajya bari umucyura. Hanyuma umuhungu bazabyarana bwa mbere azaba ari uragwa ibya nyakwigendera, kugira ngo izina rye ritibagirana mu Bisiraheli. Uwo mugabo nadakunda gucyura umugore wabo, uwo mugore azajye ku irembo ry'umujyi abwira abakuru ati umugabo wacu yanze ko tubana ngo acikure mwene se. Abakuru b'umujyi bazatumiza uwo mugabo bavugane nawe, natava ku izima akanga kumucyura, umugore wabo azamwegerera imbere y'abo bakuru, amukuremo urukweto, amucire mu maso, avuge ati uku niko bagenza wanze gucikura mwene se. Umuryango w'uwo mugabo bazawuhimbe inzu ya mukura-nkweto. Igihano cy'umugore wacakiye ubugabo. Abagabo babiri nibarwana, umugore w'umwe akajya gukiza umugabo we, maze agacakira ubugabo bw'umukubitira umugabo, uwo mugore muzamuca ikiganza, ntimukamugirire impuhwe. Ibipimisho bidatunganye. Ntimukibishe iminzani mukoresha ibipimisho bidatunganye, cyangwa ngo mwibishe gupimisha ingero zidatunganye. Ahubwo ibipimisho n'ingero mukoresha bijye biba byuzuye kandi bitunganye, kugira ngo muzaramire mu gihugu Uhoraho Imana yanyu azabaha. Uhoraho Imana yanyu yanga urunuka abibisha ibipimisho n'ingero bidatunganye. Abisiraheli bategekwa gutsemba Abamaleki. Mujye mwibuka ibyo Abamaleki babagiriye mu rugendo ubwo mwavaga mu Misiri. Ntibatinye Imana, ahubwo barabateye mukiri mu rugendo igihe mwari munaniwe cyane, bica bari basigaye inyuma bose. None rero nimumara kwigarura igihugu Uhoraho Imana yanyu azabahaho gakondo, akabagabiza abanzi banyu mu bihugu muzahana imbibi, ntimuzibagirwa Abamaleki, muzabatsembe be kuzongera kwibuka ukundi.